Papa Emma, ubundi ndagira ngo umbwire, ubu aya masaha yose uvuye? Utambwira ko uturutse muri rwa rugo rwa ya nshoreke yawe ngo ni Mutesi. Ariko uzi ukuntu ibintu bimaze iminsi bindwaza umutwe. Tereza, reka yo bwa mbere n'ubwa nyuma. Sinshaka kongera kumva iyo nduru yawe nanone. Ndakeka ibyo ndimo ndavuga urimo uranyumva. Ubundi hagati yanjye nawe ninde nyir'urugo? Kandi urekere aho ngaho. Nope. Ubwo uzi ko maze iminsi 3 mu masengesho yo kwiyiriza, ariko Hanyuma se? Wow, none se ubundi wasenze urimo urasaba ikira? Nyine nasabye Imana kugira ngo ikongerere ubwenge ikubye n'inshuro 10. None se ubundi ibyo wasabaga wabihawe? Ahubwo rwose pe, uwakuroze ntiyigize akaraba habe na mba. Nta bwenge na mba yigeze iguha. Mu mwanya wo gukuba n'10 yakubye na 0. Ese ubundi wumbaza iki? Ahubwo ndagira ngo umbwire aho wakwezera ndabyo nabonye hariya. Iriya si impano mushiki wanjye yanzaniye? None se ubundi mushiki wawe wuhe? Ko wambwiye ko nta mushiki wawe n'umwe ugira. Ndabizi. None se ubundi wabonye atari ko byari byanditseho kuri cya giti cyawo cyo wafata? No, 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 no. None se ubundi wakora iki ndamutse mpfuye? Utambwira ko washaka undi mugore. Reka reka ibyo sinabikora. Kubera iki se? Noneho tuvuge ko kutaba wishimiye kubana n'umugore. Yego nyine ababyishimiye. None se ni iyihe mpamvu yagutera gutuma utashaka undi mugore? Okay, nyine nakomeza nanjye nkashaka undi mugore kuko numva ntabwo nabaho njyenyine. Washaka undi? None se ubwo uramutse umushatse waryamana nawe muri cya gitanda cyacu? None ubwo mva ari hehe handi twaryama? None se ubwo ya mafoto yanjye ari muri salo wayamanuraho wayangiza ukayasimbuza aye? Ibyo nyine nawe urabyumva, nicyo kintu cya mbere nyine twabanza no gukora kwanza. Kandi ubwo wajya umureka akicara no muri ya ntebe yanjye. Reka nyine ntiyayicaraho, ahubwo we yajya yicara iruhande rwanjye buri munsi nyine uko mbishatse. Ariko urabizi, mu kiruhuko cy'uno mwaka ndashaka kuzajyana rwose ntigeze nkandagiza ikirenge rwose kuva navuka. Niba ari uko bimeze uzajye mu gikoni. Ariko uzi ko wagira ngo nashatswe na Satani, kandi niyo naba narashatswe nayo, yo yaba umugabo mwiza kukuruta. Ariko si ubundi byakugendekeye bitera? Naho ibyo bivishe ntibishoboka, kuko ufite icyo upfana na Satani kandi abantu bafite icyo bapfana ntabwo bashakana ngo byemere. Ariko ubundi ndagira ngo umbwire, ejo ijoro ryose wari urihe? Ariko noneho ndagira ngo umbwire niba wifuza amahoro hamwe n'uyu muryango. Ariko mana nyagasani we, uyu si umugore rwose ahubwo ni Satani. Ni gute koko umbwiza ukuri utinya gukora ibintu nk'ibi? Njyewe Mukagatera, njye sinshobora kwemera kuba umugore wa kabiri. Ariko abagabo b'iyi minsi mwabaye muti, uzi ko usigaye ubwira umugabo w'iyi minsi ikintu cyarangiza kigaca mu gutwi kigahingukira mu kundi. Ariko ibyo bivisha ni ibiki? Mwebwe abagore umuntu ntababwira ikintu, mwajya kucyumva mukacyumvisha amatwi yombi, ariko cyajya gusohoka, kigasohoka giciye ku munwa. Ariko ubundi abagore mwabaye mute? Reba ukuri murigira gutya. Ubundi wari uzi yuko Benison urutuye haraguru ku muhanda yapfuye kera cyumweru cyashize? Yego ndabizi. None se ubundi wari uzi yuko abaturage baturanye nawe hariya ku muhanda bakusanyije akayabo k'amafaranga angana na miliyoni 5 azafasha umugore we n'abana be? Wari ubizi? Yego ndabizi ariko. Yewe burya koko nta kabuza umuryango uba ukwiye kubaho iteka. None se ubundi urabona hasigaye iki? Nicyo gihe natwe ngo umwe muri twebwe apfe? Kugira ngo byuze tureke umuryango wacu natwe waheza amafaranga byuze yo kugufasha. Tukareba yuko byibutse aba bana bacu bajya gutya bakava muri ino gereza y'ubukene tumaze iminsi bwatugize nabi. Kandi rwose. Rwose cyaba cyiza ni uko nyine twakoresha wenda uburozi kugira ngo twirinde yuko hazagira umuntu uzagakekwaho ubwicanyi. Eee, yego rwose uri mu kuri. Nubwo urimo urivugisha amangambure gutyo. Ni nayo mpamvu nasize uburozi muri cya cyayi wanyweye kare ntubimenye. Yego, injira. Emma, wiriwe? Nari nzi koko ntari buze ngo ngusange hano rwose. Mwiriwe neza. Ese ni amahoro ko unsuye aya masaha ra? Ndaho nta kibazo. Gusa nyine nari nje hano kugira ngo ngire icyo nkusaba ngo umfashe. Nta kibazo. Ese wagira ngo ngufashe iki? Nyine umva rwose nkubwije ukuri. Ndumva ntafite ukuntu nabikubwira. Kuko nyine ndumva biri buntere isoni kuba nabikubwira warangiza ukampakanira. Oh, rega nawe ukwiye kugira isoni. Kuko njye urabizi, niteguye kuba nagufasha buri kimwe cyose ushaka. Urazi, hashize ibyumweru birenga 3 umugabo wanjye yaragiye ataba mu rugo. Yego nyine nta kibazo mbwira. Kandi nubwo yari ahari, afite ukuntu nyine yabaga, nyine urebye yari afite ukuntu afite imbaraga nkeya. Ikindi kandi ntashobore gukora inshingano zose nk'iz'abagabo. Aye, mbega ukuntu ubabaje. Birumvikana bishobora kuba byarakubabaje cyane rwose. Kandi wenda kuza ufite imbaraga nyinshi pe, kandi wowe ukomeye kumurusha. Yego rwose ndakomeye cyane. Ahubwo se urashobora kumfasha? Wow, aka kanya se? Sure, njye nditeguye, ahubwo sinzi nawe nimba waba witeguye. Oh, Imana ishimwe cyane rwose. Ni nayo mpamvu naje hano, nari nzi ko kuri bumfashe. Cyane rwose. Nyine nagira ngo ngusabe umfashe kwikorera iriya firigo iri mu gikoni. Tuyijyane hariya ruguru ku muhanda kuyikoresha. Ariko papa, uzi ko numvise ngo mu bihugu bimwe aho gushyingira bikiri umuco, umugabo ntabwo aba azi umugore kugeza bashakanye. Umva Toto, erega ibyo bintu biba ahantu hose, kuko ubona nyine nyuma y'ukwe ntibwo ubona ibintu byose uko byakabaye. Ngo ibintu byose? Yego byose nyine. Ubwo noneho ushatse kuvuga ko ibintu byose bya mama babibona? Ha, cyane rwose. Ese papa, iri joro noneho uri bunkorere umukoro wanjye w'imibare? Oya, ibyo bintu ntibyaba bikwiye rwose. Nyine wenda wagerageza nimba bikomeye utabishobora. Papa, mu cyongereza rwose mfite amanota mabi cyane. Kubera iki se kandi? Nyine urebye mwarimu wacu w'icyongereza yatubajije kino kibazo. Ngo Mary yinjiranye na John mu ishyamba. Mu gusohokamo basohokamo ari batatu bari kumwe na Mike. Ubwo Mary ni iki? Ngo Mary yaba ari iki? Ubwo se urumva atari indaya nyine? Ibyo nibyo nasubije, ariko mwarimu we yaratubwiye ngo Mary yari imfashanyigisho. None se ahubwo uwo mwarimu wawe afite ikihe kibazo ubundi? Papa, ariko ubundi buriya washobora kwandikira mu mwijima ra? Yego nabikora, ariko se uragiye nkwandikira iki ubundi? Oh, nyine nashaka ngo nsinyire kuri birote yanjye. Ubwo ushatse kuvuga ko wongeye kubona nyuma nanone koko? Ibi ni ibiki mwuka byaremwe? Nyine urareba papa, rwose umbabarire. Ahubwo papa, nari nibagiye kukubwira yuko ejo nyine ishuri ryagutumiye mu nama idasanzwe y'ababyeyi. None se n'iki kidasanzwe kiri muri iyo nama ra? Nyine ni njyewe nawe deregiteri na maneko ebyiri zo muri FBI. None se Toto, waba wishe perezida? Wishe umuryango wese cyangwa watujije cya gisirikare? None se mwana wawe umeze ute? Abo mu rugo ni amahoro? Ah, yewe. Ubu ngubu turi mu bibazo rwose by'ingorabahizi gusa. Ah, umva kandi none se byagenze gutera? Yewe, wahora n'iki ko ibi byago bibwira abagabo, abagore bigaramiye. Ariko mama, ubundi wari uzi yuko kuko mvuye kwa muganga kwipimisha sida narangiza nkasanga nyifite koko? Mwana wa, ugende ujye kure cyane, kure cyane, utuvire mu muryango aho tutazongera kukubona. Ibi ni ibiki mwokagira Imana mwe? Ariko se mama, nawe noneho dutangiye kunyihakana koko? Yuko wamana. Reba mwana wa, nuramuka ugarutse mu rugo byonyine nta kindi kizaba uretse guhita wanduza iyo ntsindwa umugore wawe ngo ni sida. Murumuna wawe akimara kwandura azahita yanduza uriya mukozi ureba dufite ahangaha. Ariko se ubundi ubwo warekeye aho ngaho, igihe akavugirwa ntibihagije ra? Uriya mukozi namara kuyandura azahita yanduza se uriya ureba. So nawe namara kuyandura azahita ayitera murumuna wanjye. Ayi, ariko se ubundi ibyo urimo ni ibiki ra? Murumuna wanjye akimara kwandura azahita ayitera umugabo we. Ikigera kuri uriya mugabo wa murumuna wanjye nanjye nzahita nyandura. Ikiva kuri uriya mukozi mushiki wawe nawe azahita yandura. Mushiki wawe akimara kuyandura uzi ibizaba? Guhera ubwo icyaro cyose kizaba kiguye mu kangaratete. Noneho Mana yanjye, fasha ugende ujye kure kure. Ariko mama, nkubwije ukuri, umwarimu wanjye w'imibare ntabwo mukunda. Kubera iki se kandi? Wahora n'iki ko byamucanze? Gute se? Ejo bundi yaratubwiye ngo 5 uteranyijeho 5 ni 10. Ejo aratubwira ngo 4 uteranyijeho 6 nabwo ni 10. None uyu munsi yatubwiye ngo 3 uteranyijeho 7 ngo nabwo ni 10 ra. Ibaze nawe. Ubundi so ntabwo nari namubwiye ko hari ahantu atari heza. Ariko mama, uzi n'ibindi? Uzi ko ejo nari ndi gukina nihisha mu kabati kari mu cyumba cyanyu, hanyuma nkajya kubona papa azanye na wa mugore w'umuturanyi, nkajya kubona bakuyemo imyenda barangiza bakajya mu buriri. Noneho papa akamujya hejuru, hanyuma Aha, ibyo birahagije. Nta rindi jambo nshaka kongera kuvuga. Tegereza so banza agera ahangaha. Noneho ndashaka ko uza kumusubiramo ibyo umaze kumbwira ahangaha. Chérie, cyakugendekeye bite uyu munsi? Ko ndeba urimo urandeba nabi cyane, ni ukubera iki? Ariko uzi n'ibindi, sinshoboye gukomeza kubana nawe. None se kubera iki kandi? Wowe menya ko ibyanjye nawe byarangiye gusa. Ngaho noneho Toto, ongera ubwire so bya bindi wambwiye kare kandi ubivuge neza. Nyine nari ndi gukinira mu kabati, njya kubona papa azanye na wa mugore w'umuturanyi. Hanyuma nyine nibwo biyamburaga bajya mu buriri, papa amujya hejuru. Wumvishe bya bindi nakubwiraga? Ariko ubundi uri umugabo cyangwa wahindutse isazi twabimenya. Hanyuma nyine mama, bakora ibyo mwakoze na Uncle Mico igihe papa atari ahari muri weekend yashize. Aha ni bya bindi bavuze ngo umuseka amanuka akaza guseka azamuka.